umubabaro muri uku kwezi kwa gatandatu tugiye gutangira. Reka Imana ikwereke ikimenyetso hariya utuye, hariya ukorera, muri bariya mwiganye, muri bariya mwareranywe. N'amarira yawe fata uwo muntu mu bwenge, Imana yumvisha gusenga kwawe. Nimba wageze hano haguruka uzamure haleluya. Pona n'amarira yawe. Ku munsi wa gatatu nzagukiza uzamuke. Kandi Imana irambwiye ngo nkuhumurize, ngo nkubwire ngo ayo bavuze arahagije. Irambwiye ngo nkubwire ngo ibambuye ijambo ije kuri gusubiza mu izina rya Yesu. Ayo bavuze arahagije. Hirya yayo ngayo rero hari Imana itindanye nawe. Hari abashyitsi bari inyuma, Imana iri kubatekerezaho, ndetse n'abamaze kuza mwese Imana iri kubatekerezaho. Popera Yesu turebe haleluya. Ongera upopere Yesu turebe haleluya. Wazamura haleluya nimba wageze mu nzu y'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi uri buhure n'imbaraga z'Imana. Uyu munsi uri buhure n'imbaraga z'Imana. Fata uwo muntu umubwire ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Mubwire ngo umuntu w'Imana arakubwiye ngo uyu munsi urabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Maze igihe uri mu mashusho agiye atandukanye, uri mu mafilime y'ibigerageza agiye atandukanye, ariko uyu munsi urabona ubwiza bw'Imana. Hari icyo bita kubona ubwiza bw'Imana. Hari n'ubwo umaze n'iminsi uhura n'ububi bw'abantu, cyangwa se uhura n'ububi bw'ibibazo runaka, ariko akankubwire ngo uyu munsi urabona ubwiza bw'Imana. Hanyuma y'ibimaze iminsi bikwirukankana, hari Imana iri kuvugana nawe ngo birarangiye. Hanyuma y'ibimaze iminsi biguhagurukiye, hari Imana irimo ivugana nawe ngo birarangiye. Hari Imana irimo ivugana nawe ngo birarangiye. Wapopera Yesu. Hari umumama Imana ivugana nawe ngo birarangiye. Hari umugabo Imana iri kuvugana nawe ngo birarangiye. Hari umusore Imana ivuganye nawe ngo birarangiye. Hari umukobwa Imana ivuganye nawe ngo birarangiye. Wowe wageze hano Imana ivuganye nawe ngo birarangiye. Ayayayaya vuga cyane haleluya. Umunyarwanda yafashe umugani awuvana muri Bibiliya aravuga ngo nta mvura idahita, niyo ku bwa Nowa yarahise. Hari igihe umuntu aba mu gihe abantu bakamutega iminsi, bakakubwira yuko utazagisohokamo, nawe wabireba ukabona ko utazagisohokamo. Ariko hari igihe Imana ivugana n'ikibazo ntivugane nawe. Ariko sha haleluya. Hari igihe Imana ivugana n'ikibazo ntivugane nawe. Ijambo ry'Imana ryaje kuri Hezekiya. Imana arayibwira ngo ndapfuye. Fata umuntu umubwire ngo ntiwemere gupfa. Bimubwire. Ongera umufate umubwire ngo ntiwemere ubukode. Haleluya. Ongera umubwire ngo ntiwemere situwasiyo yose wicayemo. Hari
abazakubwira ngo niko byahoze, hari abazakubwira ngo na so na nyoka ibingibi babipfiriyemo, hari abazakubwira ko ntacyo wabihinduraho, ariko hirya y'ibyo ngibyo dufite Imana ishobora byose. Hari n'abazahanura bakubwira ko Imana ivuganye nabo, ariko nazanye ijambo rivuga ngo hari Imana igiye kugutungura. Arayibaza ngo ndapfuye, Imana nayo iramubwira ngo urapfuye. Arayibaza ngo ngewe Hezekiya mpfuye gute? Narakoreye Uwiteka, naragendeye mu nzu y'Imana. Igihe abandi bajyaga gupfumaguza nazaga kukubaza amakuru y'icyo mvugaho. Igihe abandi bararaga mu kabari nge naraye ku gasambi. Aravuga ngo ntabwo nemera gupfa. Fata mugenzi umubwire ngo ntiwemere gupfa. Haleluya. Gira gutya turebe, gira gutya turebe. Hari ahantu Satani ashaka kukwicaza nawe uyu munsi uhanga. Arongera aramubwira ngo Uwiteka, uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngo nukweza cyararira cyane yerekera ivure, ariko umuhanuzi Yesaya ataragera mu murwa hagati, ijambo ry'Uwiteka rimuzaho, rimugarukaho, riramubwira ngo subirayo. Hirya y'imvugo y'abantu hari imvugo y'Imana. Hala bonesta. Hezekiya aravuga ngo nsubireyo. Ubu se ndaba mbaye injajwa, abantu babonye mvuga bakabona mpanura, bakabona mvugana nabo, baravuga ngo iki? Ndaba mbaye umunyabinyoma. Aramubwira ngo noneho ndagutumye kandi ndagutegetse, genda umubwire aya magambo, umubwire ngo Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze ngo numvise gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe. Fata uwo muntu umubwire ngo Imana yumvishe gusenga kwawe. Nimba wageze hano haguruka uzamure haleluya. Yeee, mbona n'amarira yawe. Ku munsi wa gatatu nzagukiza uzamuke ujye mu nzu y'Uwiteka, kandi kubaho kwawe nzongeraho indi myaka. Hano harimo abantu bari bakenyutse, Imana yongereye imyaka yo kuba muri iri teraniro. Ongera umubwire ngo ntiwemere gupfa. Ongera umubwire ngo ntiwemere gukenyuka. Ongera umubwire ngo ntiwemere situwasiyo yose ushaka kwicazwamo. Mubwire ngo hasoringa kugeza ku rwego utsinze umwanzi. Haleluya. Kutavugana nanjye ngo amen. Ongera umubwire ngo ntiwemere gukena. Mubwire ngo ntiwemere umuvumo wa karande. Mubwire ngo hari Imana ihindura ibihe, hari Imana inyuranye ibihe, hari Imana ijya yumva gusenga. Amagambo abiri nkubwiye, Imana yumvise gusenga kwawe, ibona n'amarira yawe, yumvise alabinesta. Mufata umubwire ngo Imana yumvise gusenga kwawe, ibona n'amarira yawe. Kutavuga ngo amen. Uvugana nanjye ngo amen. Haguruka dusenga Imana. Halabidistikotai. Hano harimo umumama yaje arimo aribwa cyane mu kiziba cy'inda, ariko mbonye Imana imukozeho. Imana iravugana nanjye ngo niwakire igitangaza. Akira igitangaza, akira igitangaza. Impamvu utizera igitangaza ni amateka y'ibikomere wakuriyemo,
ukubwira ngo Imana ije kwica, ngo Imana ije kurimbura, wumva ko ari ukubwira Imana. Ntago Imana ihora mu bihe by'umubabaro. Ntago Imana ihora mu bihe by'umubabaro. Imana ijya ihindura amateka. Imana ijya ihoza amarira. Imana ijya itabara. Wagendaga n'amaguru agatangira kugenda yitwaye. Imana ijya itabara. Wari ntuzi Imana ikamuha irindi zina, abantu bakureba bakakwibazaho. Ariko se wavuganye nanjye ngo amen. Haleluya. Shira ikiganza ku gahanga kawe, vuga ngo mu izina rya Yesu niyatuyeho kuzaba ukomeye, niyatuyeho kuzaba umunyembaraga, niyatuyeho amavuta yo gukomera. Vuga ngo uhereye uyu munsi nikuyeho imyuka yo mu miryango, nikuyeho imbaraga zo mu miryango. Aho batageze njyewe nzahagera, ibyo batatunze njyewe nzabitunga. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Reba mu biganza byawe ngo uhanurire. Vuga ngo uhereye uyu munsi nirukanye wose wari wicaye mu biganza byanjye. Vuga ngo ibiganza byanjye bigiye kwakira, ibiganza byanjye bigiye kuramukanya n'abakomeye, ibiganza byanjye birahumanuwe. Vuga ngo uhereye uyu munsi iby'ibi biganza bitakiraga bigiye kubyakira mu izina rya Yesu. Uziko ibyo biganza harimo mbona ibiri kwakira amaperime, hari ibyo mbona birimo byakira imfunguzo z'inzu, hari ibyo mbona birimo byakira la bonne star, la bide star. Ariko fatanya nanjye uzamure haleluya. Yeah! Kadukomere Imana amashyi menshi cyane. Icara mu kubaho kw'Imana. Duhaye ikaze umushyitsi wese waje hano ari ubwa mbere ntahaguruka azamure haleluya. Umushyitsi wese waje kubaho wamwikirije, kandi numvisha Imana imbwira ngo hari ingendo zawe Satani yafunze zigera muri 2. Imana irambwiye ngo izi ngendo zigiye gufunguka, kandi destika elabone fo enestar. Imana ivanye indwara ya paralize mu buzima ku mubiri wawe. Helimando de stars sefo. Hari akaguru, hari igice, icyo gice, iki gice kuzamuka ukaza, aka kaguru kazamuka ukaza ukagera hano. Hari n'igihe gukebuka bijya byanga. Nibyo cyanaga ari byo? Nibyo. Imana ivanye indwara ya paralize ku buzima bwawe. Kandi hari amafaranga wambuwe ndimo mbona mwiyerekwa ngewe. Ariko hirya y'ayo mafaranga ndabona Imana iguha amafaranga. Kandi uyu muntu wakwambuye ntago yakwambuye amafaranga gusa, ahubwo yaguteje n'inyatsi. Imana irambwiye ngo ivanye inyatsi mu biganza byawe. Ugiye kwakira, kandi mu gihe kitarengeje amezi 2 ugiye kwakiramo amafaranga agiye kugutangaza cyane. Uko niko Imana ivuganye nanjye. Ikirizo uvuge ngo amen cyane. Haleluya cyane, haleluya cyane, haleluya cyane, haleluya. Fatana nanjye tuzamure haleluya, haleluya. Dawidi yaravuze ngo Uwiteka unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, kugira ngo abanyanga nibakireba bamware. Uko Uwiteka unabaye ukamara umubabaro muri uku kwezi kwa 6 tugiye gutangira. Reka Imana ikwereke ikimenyetso hariya utuye, hariya ukorera, muri bariya mwiganye,
muri bariya mwareranywe kuko wowe Uwiteka untabaye kamara umubabaro. Fata nk'abantu nka batatu babwire ngo Imana ikumaze umubabaro. Batatu babwire ngo Imana ikumaze umubabaro. Babwire ngo Imana ikumaze umubabaro. Murebe umubwire ngo Imana ikumaze umubabaro. Rapira zani makata ya bonefa. Kuko Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Zamura haleluya. Kandi Imana irambwiye ngo nkuhumurize, ngo nkubwire ngo ayo bavuze arahagije. Irambwiye ngo nkubwire ngo ibambuye ijambo ije kuri gusubiza mu izina rya Yesu. Ayo bavuze arahagije. Hirya yayo ngayo rero hari Imana itindanye nawe. Abashyitsi katubasabe bazamure haleluya. 1 2 3. Oh, turabakiriye bashyitsi beza. Abonye harimo n'abashiki banjye, sinzi wabazanye rwose. Uyu munsi inkuba zirakubita n'imirabyo irarabya. Hano haraboneka imbaraga z'Imana. Amen, amen, haleluya. Rebana nanjye, amen, haleluya. Yesu yamamare. Bantu bakwambuye agaciro ariko batazi icyo Imana yavuganye nawe. Ariko igihe kirageze ngo agaciro kawe Imana ikagusubiza. Haleluya. Kansaba ba protokoli bari muri literaniro bazamure haleluya. 1 2 3 n'abadiyako. Abadiyako ni mwese muhaguruke. Oh, hala bonesta. Imana igiye kuguha itorero hariya mu mujyi wa Kigali rigiye gutangaza abantu benshi cyane. Ndakubona uri mu mbaraga zidasanzwe uri gukorera Imana, uri mu mavuta ateye ubwoba. Ikindi winjira mu muhamagaro wawe, abantu bo mu muryango we wanyu baragusetse. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntiwihebe kuko ndi Imana yawe. Uko nabigambiriye niko bizaba, uko nabisezeranye niko bizasohora. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntiwihebe kuko ndi Imana yawe. Uko nabigambiriye niko bizaba, uko nabisezeranye niko bizasohora. Komera Imana amashyi nimba ariyo mwavuganye. Imana ishimwe. Zamura volume. Nabigambiriye ko nzaguha umugisha, narirahiye ko nzakugirira neza. Nabigambiriye ko nzaguha umugisha, narirahiye ko nzakugirira neza. Tegerereza mu gusenga, ungereho no kwizera. Mu gihe gikwiriye uzabona ineza yanjye. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntiwihebe kuko ndi Imana yawe. Uko nabigambiriye niko bizaba, uko nabisezeranye niko bizasohora. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntiwihebe kuko ndi Imana yawe. Uko nabigambiriye niko bizaba, uko nabisezeranye niko bizasohora. Zamura igikumwe gutya, yamajwe akubwira ngo ntibizasohora. Sakuza cyane ubwo ngo bizasohora. Amen. Ko wagize umugisha nakumenya izina, nicyo kizatuma nanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Uzaca mu bikomeye nzaba ndi kumwe nawe, ibiteye ubwoba nacyo bizagutwara. Haranira gukiranuka kandi ukora ibyiza, nanjye nzaguheka ugeze imvi zibaye uruyenzi.
kuko ndi kumwe nawe. Ntiwihebe kuko ndi Imana yawe, uko nabigambiriye niko bizaba, uko nabisezeranye niko bizasohora. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ntiwihebe kuko ndi Imana yawe, uko nabigambiriye niko bizaba, uko nabisezeranye niko bizasohora. ongera umfashe tuyongere amashyi. Imana ishimwe, haleluya.